Burya akazuba kari kavuye yo, ntabwo nari I don't want nabimenye. peace. I want problems always. Ariko ubu gusaza niko no gusahurwa. Ubu ngubu se nkibasha kujya gutera ibiraka ngo mbone icyo ndarira? You think say they N'aka wise? gacupa k'inzara mbona nagapfuye. Ariko buriya nta kantu nakorara ni kakama amafaranga ko mbona ibintu byaka. No. Muze ntekereze neza. Ah, agatekerezo ndakibutse, kinyamibwa, kinyamibwa. Ahubwo reka nkwereke, reka nze mfashe uru rwagwa rwanjye hasi ngira nkwereke. Ku buryo abari bumbone nambaye ino nkweto batabona ari minisitiri wiyiziye. Ye. Nari nibagiwe wo gacumu, nari nibagiwe. Ubusaza se ugira ngo zarubaga impande zo ku kaguru. Ubu ngubu siminaniye kwambura congo waragazi yanjye. Reka nshyiremo nyine ikoti ryo, wenda wabona hari ukundi bigenze. Jesu! Akaboko karacitsira. Ah, nari nayobeje rwose. I don't want peace. I want problems always. You think say they wise? You are a mumu man. Oya, wowe ndagusiga hano. Reka ngende mbace akazi. Ikigaragara cyo, bitewe n'ukuntu mwambaye, baraza kubona ndi minisitiri wiyiziye mu muhanda, kuko ndabona ibi nabyo. Reka n'iyi ntebe ifashe umuntu. Ariko ko mbona amasangano y'umuhanda, buriya nta kuntu bana nakwitsimba ahantu kikajya gikata mu ikoni kitakingwaho. Reka nze nihishe, araza mpita mutakira. Aha, urizanye sha, urizanye. Aho ubugeze mu muhanda sha wa leta. Ese mu muhanda si nyabagendwa? Kurya wenda ukubagwa se ugenda ucyamitse ujya iyo mirenge, wagira ngo ni imihoro n'ibijugujugu. Ngewe niba utanzi rero, ngewe ndi premier minisitiri wimanutse. Nabonye abapolisi batari gukora umutekano mu muhanda neza, ndavuga ati reka nimanuke. Wowe, iyo telefone iguza angahe? Umupolisi wikinga mu bihuru. Mwikoni nyine, mwikoni uze wiraye ugenda utambitse imijugujugu. Ese ko abapolisi mwandikiye ibinyabiziga, urambaza telefone ngo bigende bite? Ahubwo akatura nta n'umukandara wambaye, ibyo nacyo ni igihano. Nambara umukandara se mbonye ndi mu modoka? Unyumvira agasuzuguro, unyumvira agasuzuguro. Ntabwo ureba aho ngeze sha? Ubu ngubu idebera ukoze nk'impanuka, ipantaro igahita ivamo, urabona abantu babigira. Ceinture bayifungisha ku ipantaro se cyangwa ni ku rutugu kugira ngo udakora impanuka? Aha mbasi ubyivugiye, urabyivugiye. Iyi telefone nguza angahe? Menshi. Angahe? Umbwira umubare wayo. 40. Aha ngo mu kigenda 20. 120. Amande. Uraca amafaranga arenze agaciro ka telefone. Kugira ngo niyo utazaza kuyibura. Andika ibyo wandika, twabamenyere ko muri ibisambo. Polisi itagira Ndakwita nde? Njyewe ntabwo ndi umupolisi, ndi premier minisitiri. Nita Dodosi. Dodos. Reba utanandika menshi. 120,000 urayatanga, kuko mugenda nawe mu muhanda bikambabaza. Nk'ubu hariya muri uriya muhanda utwaya tukarimo turimo dutanga umuyaga tumaze gushyiramo kubera kugenda mutambitse ibirenge. Akira uru ni urupapuro rwemeza ko amafaranga muciye ari bwinjiye muri leta. Nese iyi ngiyi ni gitasi y'inyemezabwishyu? Iyi ni agitasi. Ibintu wifobarikiye n'intoki zawe. Uyu mugabo ni uwahera ni kuko. Iki gisaza wasanga ari igitekamutwe. You think say they Usanga ari wise? umutekamutwe. Njyewe You are a mumu man. Iyi ngo iyi ntabwo yemewe, kubera ko itemewe reka mpite nongeraho 60, ubwo abaye 60 se n'imyaka ufite ushyizeho? 180. Ntacyo usa, wasanga ari irangamuntu yawe wari umpaye. Mbona imibare yujuje yuzuye n'ihwanye n'iyirangamuntu. Gira vuba, gira vuba ahubwo, cyangwa nyishyura cyangwa iyo telefone nyijyane nawe. None se aya ni amafaranga unyanditse ngomba kukwishyura? Ayo ni amande, nuranyishyura se wankoreye? Ayo ni amande. I want problems always. Amaye, uyu mugabo ni uwera gusa, ubu ntabwo uzi kubara we. Gira ahubwo, gira vuba. Njya kuyisikanisha nkareba ko original, mpereza nimero yawe. You think say they wise? 8. You are a mumu man. 078. 520, 339. Yego. 523. 5. 5. Kanda 120,160, ako urashyiraho nayo kuyabikuza, kubera ko muri nyine muri leta. Iki gisaza ra. Muri leta ntabwo tugira, ntabwo. Ndetse mu gihe murabikura wowe uri You ikigega are a mumu man. cy'igihugu. Reka njye kureba aba. Murakaza neza kuri YouTube channel yawe Kamere, yawe Kamere. Niba abasusurutsa wabawishimye, warakaye, uraseka, uraseka, muze tumuteze imbere. 190 sha. Umutwe wanjye urimo urakora, umutwe wanjye urimo urakora buriya nabibonye. Ahubwo reka mbanze nebeze ndusheho kuba umusirimu, nabibonye barayaba. Umuntu w'umusaza ukoresha, we umuntu ukoresha muze ikoranabuhanga. Oh, no. Ndarushaho kuba umusirimu burangiye nabibonye, barayampa, barayampa. Ntabwo bari bucike, uyu muco nawe ntabwo buriya. You be mumu. Nawe sha, ngize Imana ndakubonye. Ehe, muraho? Muraho. Ndakubonye, ngize Imana, ngiye kuguca amande, ngiye kuguca amande. Nakoze iki? Ariko n'umukuru ugenda wicumbagirishwa uritura umuhanda wa leta wowe. Wese uri kuritura ucumbagira n'uwanjye. Ngenda cumbagira sha, ngenda cumbagira ubundi njyewe uzi uwo ndiwe. Oya. Njyewe uzi uwo ndiwe. Ntabwo uri gucumbagira. Nyine njyewe uzi uwo ndiwe. Ntabwo nkuzi nyine, ariko uranyibwira. Njye ndi premier ministre wimanukiye. Eh, inde? Premier ministre. Mini? Wari ugiye kubikora, wari ugiye kubikora nyine. Ndimo ndagenda ndeba abantu bagenda nabi mu muhanda n'abagendera ku binyabiziga bishaje byagize. None wowe ndakubonye. Kureba iki? Nta n'umukandara wambaye. Mukanda? Ubu uranyizwa n'iki? Ibi ni Uranyizwa n'iki? Ibi ni ibi. K'abana b'iyi minsi mutacyumva. Wowe simbona ukiri mu rubyiruko, guta ugenda nta mukandara wambaye, uba ukoze impanuka koko. Wese ni wagakwiye kuba uri kurya ya pasi. Nyine mbwira, ukoze impanuka akazi karakundwa ugapfa, igihugu kikaba kirahombye. Gihombe iki? Muba mushaka gushyira akaga mu gihugu. Wowe gikorera niwe cyahomba. Oya, ntabwo cyahomba, cyunguka. Ubu ngubu ni amafaranga ngiye kuguca azajya mu isanduku ya leta. Umwana asagiye amafaranga igihe nigenda. Ukagenda nkahita nkujogora, nakujogora. Ntubone ko ndagakurikuri, narashaje ubu. Nihagazeho. Ahubwo wowe nta nubwo wize, bivuze ngo uri ibandi. Ndi umwana. Uri ibandi, umwana afite umutwe ungana nkuko abaho wowe uko ubizi. Ndaguca amande. Mbe minisitiri nyir'ingurube. Wowe ndaguca 240,000 ko n'ibogonyo washyizeho. Ubundi gukorera polisi hano hakaba handitse REB. REB? REB nyine. Ubibonye? Si ngibi? Ubibonye? Iyi ni REB. Ngibi. Iyi ni REB. Handitse ngo iki? Iyi ni REB. Handitse ngo iki? Ni reba. Iyi ni REB. Iyi ni REB. Uyu sha, nongeye handi 60, ubwo abaye 300 y'agasuzuguro. Akira. Ndakibika gusa. Uraki utayamaye se? Iki? Uraki utayamaye? Nacyo ni izi karamu. Akira. Niza naho kwandikiraho. Aya ngaya nayo ndi buta nayo mwanyandikiye, nanjye ayo nanze. God have mercy. Ubwo ngo ni 200 ngo na mirongo ngo ni 300, ni naka aka niko bandika 300. None se nanjye uciye mande? Ndagukwishyuye. Nyakwishyuye. Kuri itasi ya mande wowe nsha ntaso. Kandi unyandikiye. Nyine uba ugomba kumaza amafaranga y'ibihano naguciye. Wari kuma ya abiri 240, Nakubwira ngo uribandi. Nagusubiza 300. Nakubwira ngo uribandi. Ubundi wiza ngahe wowe? Nagwaye ryo nigenda. Ntabwo wacika utayamaye, ntabwo wacika utayamaye uburyo wigira byose. Ahubwo kanda akanyenyeri. Magana angahe? Ese wabuze comedy zanyawe? Comedy zimenye vuba zigira akamaro. Dukore cyane biza cyangwa babaza dukora subscribe, dusangize inshuti zacu, bikore umusari wacu ubu nyawe YouTube channel chawukawo kana tuzongera kure notification ubashe kubona video sha. Ariko nayo telefone ntabwo uyijyana, iyi telefone ntabwo uyijyana kuko nayo iri mu mande. Sawa, ijyana. Genda nyine. Cyane abavuze ngo murayamba, ayo mwigira yose murayamba. Hagarara, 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 hagarara! Nawe ndakubonye, nawe ndakubonye wankoresheje impanuka iki? Niko iyi ni moto yawe? Moto iri he? Moto iri he? Ako nakubona, iri ni igare nta plaque. Ariko mbone ubu ndagucanganya. Ndetse wowe ushinzwe iki mu muhanda? Yewe banyita premier ministre. Premier ministre, oui. Premier. Premier Think say you minisitiri. dey wise. Horo? Ariko minisitiri watoye ntabwo umuzi koko. Ariko nta mugayo. Waba ugendera kuri moto itagira moteri. Iyi ntabwo ari moto. Moteri, nta plaque. Iyi ntago ari moto. Kwanza n'amapine yarashize, uheruka gukura amapine ryari? Amapine se simvuye kuyagura aka kanya ahubwo. Aya mapine. Ubwo Ngira ibyo ngira ngende ndiho. Ufite n'agasuzuguro. Agasuzuguro se hari ako mfite ku mutwe karaho kagera? Guca 500,000. 500,000? 500. Y'iki? Nafashe ku ngufu. None nta plaque, nta nuze ihoni, nta mapine, nta moteri. Ariko cyane cyane ngo agendeye kuba utagira moteri. Moteri? Kandi nyonga. Ndanyonga. Nyine. Wowe na nyonga. Mbwira neza. Ubu ngubu inoga ryawe konyage iri hehe? Konyage. Konyage. Konyage ni iki? Konyage ni icyuma kiba kuri moto gituma umuntu agira nyine agenda nta mbogamizi. Kasike iri he? Kasike. Kasike iri hehe? Kasike y'iki se? Ariko ubu ngubu ukoze impanuka, kuko abantu b'iyi minsi mutacyumva. Igisaza. 500,000. 500. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Baba. 500,500. N'igare urarisiga. Yarisiga. Akira zose. Oya, ntabwo naziguha zose. Yako kigungumiriza. Oya. Wowe ubwo wowe nuri umutekamutwe. Mbaze, ibi ngibi nibyo bituma igihugu cyacu gitera imbere. Gitera imbere. Akira. Gitera amabuye imbere. Oya, mu bukungu iyo kizamutse nawe babikukugiraho. Ko ntarabona kirazamuka. Iyo giteye imbere igihugu, nawe kikugiraho ingaruka nziza. Ntarebe, reka njye kuyagura. Ubwo se uba ugiye? Njye ariko ntabwo ahubwo nkwizeye wowe. Sha, genda aho ngaho hariho nimero kuri gitasi, urayoherezaho. Wowe nagufotoye kwanza, reka amazina nagufotoye, njyana ifoto yawe sha. Iki gisaza ra. Ubundi wowe wasinze cyangwa? Wowe ifoto yawe ndayijyana kuko wowe ndabona umeze nabi. Ndabona umeze nk'ibandi. Samana gitasi n'amafaranga nyabona. Zamura se. Ay, umushyira hejuru. Yego sha. Yego sha. Oya, igeze inyuma, igeze aho, oya, igeze hino. Yego sha. Naho rero ko uzi uko yari nibagiwe washyizeho umubare. You think say you dey wise? Ntabwo biri kugaragara. Dore fatiraho gutya utabyimura. Oya, bizamura, manura, ariko ndagukubita kandi. Ariko uriya nkoni yanjye iri icyahi. Dore, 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 ujya utangukubita ijisho. Manura hasi se. Manura hasi po. Aha, ngaho rero noneho reka igare ryawe ugende. Reka njyane igare wowe. Oya, bana, oya, igare ryafashwe mu ntuze muri cyangwa utatinda. Tuguhaye iminsi 15, nuba utaraza kurireba uzahita tuyisanga muri cyangwa Akubitse umutwe. muri cyangwa muri moto yawe. Ariko ubu cyane iyo minisitiri wawe wacyana. Yeah, ni ntabwo bicyubaha. Ariko nawe ndayakuriyeho gashwa wagahambirwa. Reka nze nkwereke. Oya, mpite njya gushaka n'abandi. Sha, nayibonye agacupa uno munsi karamwebwa pe. Uno munsi karamwebwa. Nawe sha, nawe kiragira. None. Yanjye. Nze nanjye njye kuri moto numva da. Numvise ngo kino kintu ngo kiri ngo kigiye ngo brrrr. Ngo niko gihita kigenda. Kana ngenda nifumba inkoni ino kuri moto. Ubundi n'igihe foromeye minisitiri bavuze naho abandi barabeshya. Iki ni igiki mfitera? Usaza umenya ari untuburiye unyandikiye ngo nta mikandara ngo nambaye, ngo ndi kugenda ngo ntambitse ibirenge, cyiciye amafaranga 190. They never show you say Icyenda ni menshi, ntabwo nayihanganira. Na phone yanjye ndakeka kuri simukadi hasigayeho zeru, ntabwo nabyihanganira. Kanjye handi kijya gikunda kunyura nyine kirambona. Mbega urusaza kiyankuyemo! Ariko ubu se ngewe no kwivuza ko nari nanarwaye, ariko cyihorera nanagitasa indi batanga, ariko mwihorere, ngiye kujya kurutegera ahantu rukunda guta. Cya gisaza sinyizeye, byanze kunze ni igitubuzi cyangwa ni igitekamutwe gifata ikintu wari igare ryanjye kije n'ibihumbi. Ubu ngubu sintinze gutanga umunani wanjye, Uriya musaza ngiye kumwigira imitwe kuko ntabwo yayaheza uriya muntu. Kigali nabonye kimeze nk'icyo tuziranye karitsiye, kirabeshya ariko ntabwo kiyandya. Uretse reka njye kugihiga, byanze kunze ndashirwa ari uko nyibonye. Ariko nanjye wanamugani menya wagira ngo yari yandoze kiriya, nahunika kiriya gisaza ikibi cyacyo, kuba natekereje ko byibuze kirimo kiratubura uriya muntu, kuko uko yasaga n'umuntu ukorera leta cyangwa wandikira abantu wese, ngo umuntu igare bararyandikira ibicyo buri wese ibigo bwa mbere, ariko ibyo yariye n'ibyo ariye ibyo bijyanye n'uyu munsi. Bimeze bite mu? Ni sawa. None se ko mva jojota wagira ngo wariwe n'inzuki, byagenze bite? Byoresha. Bigenze bite? Hari haruguru muye n'urusaza rwambaye urukoti, igikweto kimwe n'urutebezo n'urugozi ku inu sha. Wagira ngo bari gutega igitoki kigiye ku. Niyo ubu sino ngo nwana ngiye kwica inzoka, nicyo ndi bwice ubu. None se mupfuye iki? Ngendagiye nivunikiye kirahamagarika ngo kiraca amande, ngo ndi kujya ngo gutseta ngo umuhanda ngo nkukuba wa leta. Nuku. Kiriya gisaza nanjye rero gisaza nanjye ibyo kirabinkoze. Cyambaye urukoti wagira ngo ni ikoti ry'ikivumvuri. Kinkoze cica amafaranga ngo ndi kugenda ngo natambitse ngo ibirenge. Ubwo se aguciye angahe? 190. 300. Njyewe. Niba abonye ibirenge ari amapine ashaje ngo ndi kugenda nkubisha ku muhanda, simbizi. Mwihorere ariko arayaruka. Ahubwo se ngiye ko nta kintu mfite, ubu tumubonye kwa mugenzi wacu nta kintu. Urayishaka kandi inzira niba ari izahe ni izahe hepfo gikunda kunyura, cyangwa ubu cyazinzaga yakanyariye iryinyo. Uyu munsi kirazishyura ariko. Sha reka ngende. Ni gute umuntu cya gisaza rero wagira ngo gifite n'indi utagira ngo kirahunika. Ngihorere. Ngo igisaza ngo gihunika. Igihe wagira ngo gifite imiti wagira ngo Ariko kiyikurira muri turakizi Kongo. Imana. Utavuga ko ari ikintu aricyo ari ikintu. Iyo detaye yacyo twumva ukuntu kimeze. Ni igitsina cyambaye akagofero k'umweru n'igikoti kimeze wagira ngo ni Urubozinyo n'igikweto kimwe. N'igikweto kimwe wagira ngo kigiye kubanguriza. Ngo ni premier minisitiri ra. Wese aguciye ayi. Cyakejeka. Aca 200,000, noneho ayigerekaho n'igare ryanjye. Sha. Arajyanye. Muyarya kurema ayanjye. Ahubwo nidusaha yasinze, ubwo araba yanywereye ayanyu, ayanjye araba akiya. Ese wewe uri umuyobozi bwawe, kuki kurya yabataye? Ayanjye nayo. Ahubwo Ega ni menshi. Twese turajya hamwe tukibaze aho cyabishyize. Ahubwo mu amakuru niyo gikunda Gikunda guca hepfo. Gikunda guca hepfo. Wasinze. Reka tuvugere hano rero. Kano gaterera la sha, ndabona nabyo nanjye ntago nabaye umusirimu neza. Reka nze mbanze ntebeze n'ubundi tukiga. No. Oh shit! Oh shit! Buri munsi wawo. Buri munsi wawo. Ibintu nabyo birangora. Buriya nyine ubusirimu buragoye, niyo mpamvu gutekereza bingora kubera yuko ari ubusirimu. Ariko ndaje mbishobora, ndabashobora, ndabashobora, ndabashobora. Umukandara wanjye nawo urimo uravaho. Noneho bose barabona, barambona. Sha, ariko natwe rero nubwo yaturiye cyane, ukwigaya pe. Igaye tureke. Sha, ndabona aho ariko si kiriya kiba kirazamuka. I want problems always. Haza neza mboga zizanye. Gwino, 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 kaza neza nk'imiti yawe. Gwino, gwino, welcome, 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 welcome. Bite se muyobo? Gwino hano. Eh? Bite? Bimeze gute? Hari umuyobozi akinywa inzoga? Bimeze sawa, bimeze sawa, bimeze sawa. None se uracyaka n'abandi amande? Dore premier ministre. Oya. Dore ingofero yacu do. Amande, yewe, iyo mbaciye amande abantu nyine baragenda, amafaranga yashyira mu isanduku ya leta. None se Bangwira sha. iyo muhuye mutubahirije, abatubahirije ibyo wabaciye amande, nta yandi washobora kubaca? Kutaca amande yuko ngufashe ikoti kandi uri umuyobozi. Ahubwo nayanditse, yamaze kwandikwa. Yamaze kwandika. Namaze kuyandika ubu ngubu. Ahubwo wowe ndaguca ibihumbi bingahe? Uyu nawe yambaye ishati byacitse do. Urabona kumucira n'umwenda nyine nabyo nababwiraga ubu ngubu. Hanyuma wowe ibi ngibi niko babikoze. Mbaze, ubu ngubu nawe naguciye amande y'500,000. Nawe ndakwandikira. Umuciriye ishati. Ayuko yuko byacitse. Yambaye ishati byacitse. Wowe. Ari ikoti. Oya. Ariko Ibi ni ibiki? Ariko kuki musuzugura, kuki musuzugura mwabana mwe? Ikoti ritari pasi nk'iri ngiri koko? Ubu mwatebeje? Niko ubu mwatebeje nyine, nimumbwire, nimumbwire. Reka kubahiriza amabwiriza. Ubu mwatebeje. Reka Murebe, murebe. Amabwiriza. Ya. Premier ministre, hagarara neza muyobo. Ngaho gira mutebeze, mutebeze. Ariko ubundi amande ntabwo ari bubure kuko mutebe, ndabibabwira. Kwambaye urukweto rumwe se? None se kari uko nasanze nyine urundi rutankwira. Nanjye impamvu nacumbagiraga nuko nanjye rero nawe navunitse. Nubwo twambaye ibyacitse. Okay, twashoje. Nta jambo rya nyuma watubwira? Na n'ubu ngo ntabwo ubu ngubu uyu nguyu uramurusha iki? Uyu dore uyu nguyu uramurusha iki? Ese uyu ni umukandara? Ni iki? Ya karamu ifashe yo kugira ngo ipantaro itagwa. Itonde hariya bawita ngo ukira. Dore nkunda wambaye. Nta jambo rya nyuma. Ikiziriko hariho mva muyobo. Ndabona. Handi muri bunyice. Handi muri bunyice. Kaburimbo. Sha. Uriye byinshi ukabona nabi. Pfukama hasi, shyira hano. Pfukama hasi. None se ibyangombwa byanjye ko ndwaye ko mu byaje. Fata hano sha, ibyo ngibyo nushaka kujugunya hasi. Bagiye. Agatelefone. Bana baremewe kuzajya Kiba cyasha ndakamuha. Mwebwe mugize Imana mujyemo n'ubwo yari asigaranye. Nuko bafafa. Tumuririmbe akaririmbo. Aheza mu ijuru.